Nyabugogo ni amafaranga igihumbi. Gute se wowe yakuba kabiri? Urama bibiri wawe. Okay, kwanza reka twe kuburana. Shiraho mubazi na kibazo ari tugeramo ngejeje mu nda yago. Eh? Mubazi? Yesu mwami. Uziko nyibagiwe. Cyuko yari umuntu muzima ajya guhinga sizisuka. Ariko se wazanye. Kiweri weri ndi igicucu. Ubu siyo bahubwiye bamagarika ko ari ukunkoreye. Kandi nibwo nari nyiva mu rugo. Uko ari ukunkoreye ukaba ungiriye amahirwe ukanyibutse. Ubu mu byukuri Yesu. None se njye gutagundira kumeza wibuke. Oya umva nyine ngubwire icaro nkwereke. Icaraho nkwereke. Oya nago nagendere amafaranga. Nyine icaraho gasa nkwereke. Icaraho nkwereke. Unyereke ikimota. Icaraho ariko. Murantinze wikubira ngo. Nyine icaraho nkwereke nyine ndakubwira ikintu cyangwa se wowe umva nyine ngubwire. Icaraho nkwereke. Mota ndi kwihuta. Nyine wicaraho nkubwira umuti w'iki kibazo. Kose ubwo kuki winangira? Kanigendere. Nyine umva nkubwire. Ngaho mbwira. Nyine wowe ngwino wicaraho nkubwire wimamaze kwicara kandi yo bitinze birapfa. Ubusige wajya kurebera undi urebera undi usanze nawe yayibagiwe nkanjye icaraho nkubwire. Nta kibazo ubwo gihumbi urakemeye. Gihumbi ndakemeye. Gihumbi se uyu ni umutumba uri gutega. Umva nyine nkubwire. Umva se. Reka mve. Oya, umva nyine nkubwire. Uzi iki? Wiguriye reka ngende. Uzi iki unangiye kukubwira? Ngaho mbwiye. Ndagira ngo tunyurane mu rugo. Uri kumva ngende nzane mubazi nari nyibagiwe. Bari kumvuna. Icyo kikaba cyo kibazo cyane. Bari kumvuna. Icyo kikaba cyo kibazo. Fasha kase cyane ushaka kuretse kuyamba. Mani ndi kwihuta ariko. Je baba. Ihangane mu rugo ni hafi. Wow, uba waragiye. Mu rugo ni hafi. Hoy, reka uvuze. Jewe nari naje niruka nakere. Ahubwo se uzahantu mubazi na gitari. Muri saro. Muri saro kandi aba. Okere kambe aho nakibaza. Faho ngende nzane mubazi. Bayo utari kubanga te kandi ayo. Hoya turajyana. Turajyana. Kari. Kasi cyo buyizanye hano tugire tube tuyishyize hano taza kugira inyoni zitaza kunyunya bino tugiye oya mategeye suko waje tukajyana ko mana we mota ndi kwihuta mbabaye nini kibazo none se ikibazo rero nshobora gusanga mu bazida hari ukamfasha uri kumva tukayishakisha ngwino shaka turebe hano kwa ihute no mota wange kwasize mbabarira umva ariko waje tukajyana nditegera abandi kandi ariko se umwiba hano se wanakura he moto ariko ibintu none uri kuvuga uba ha wageze no nana moto wabona ibintu merekeze tugende tuzane iki tuzane mubaze mata muhamba bari kugenda ko ya ikibazo nyine dore ikibazo gituje nshaka ko tujyana nayisiza ahantu muri saro neza neza cyobora gusanga rero na idahari wenda bayimbikiye ukamfasha kuyishaka mese bari kuca ntago bari nyine bari nsanze se badahari wowe ngwino tujyane rwose ihute rero yewe sisita ariko se muta wambare uko ukabanguka nyine ndi kuyishaka yaguba nyina ko tugonze ari kumwiza ho erega maso amwe ntabona ariko amaso abaye menshi yabona ngwino umfashe shamuta wambare bizu mu aka kazi gafunga inkungu kwa buye Uwaze kuba gafunganya nyine ikintu se nyine gifungiranye wakibona kireko bwibe dafunganya. Ufite amatamu mu kazi ukanga ni kuwe.
None se moto ni modoka naragenze ndabona aha ubu abantu abangaha wowe abantu babaha simbarwa muri muri Kigali wowe umumotari bahantu nkawe umuzi wishyura ngahe wishyura ngahe we 20 ngo 20 okay ngaho ari kuwanyereka uta nta ngo shaka ibyo ushaka urangubwire nyine icara hano tubanze duhumura amaso icara hano duhumura amaso mota eh reka dushaka ibyo dushaka we none saho niho wayishyize icara mbanze nkubwire uburyo ahantu nayishyize nkubwire n'imbeba za hano ahantu zigenda zinyura tumenye niba arizo zabazana yitwaye tuzigira imigambi wakazi kanga ni kumugani ubungu imbeba zaze egera hino tuvuge imbeba zigira ubwenge zirumva zitaza kutwumva turi kuzigira imigambi zikagira abawicaje hano ndese imbeba za hanga zikorwamo n'amadayimoni kuburyo zumva n'ibyo abantu bavuga sha imbeba za hano zikunda urwenya wanazirinda zica umutwe zikiri kumva inkuru zikunda inkuru kurya rero nange nkunda kwigirira udukuru twinshi rero nubwo yabiri maha koya nago iba mu gikapu ngwire nkubwire wowe gera hino nkubwire sibyo Oyicyo kihorere icyo ngicyo icyo kirimo utuntu navanye kuri cooperative yacu Yego kamana nyagasari Kose anuka nawe rero uburi kureba ibintu byinshi wowe yambika nyine yarangu Tukari tutwakobwa dukuye he Oya utwo ngutwo nyine ni umuntu narinde utwaje aratwibagirwa Eh aratwibagirwa Eh icara hano nyine mu Mata ndi kwihuta Nino nange ndikwihuta nange usanje dashaka gukora amafaranga. Ubwo yibura nje ndihamagarira moto n'ukuri kw'Imana nje mfite gahunda yibura. Buryamye gutyo n'uko ndyamye gutya tubiganireho zitumverega. Iryamere gutya turyamye nyine tuvuge gahoro kugira ngo Ariko mata usanze gukina comedy. Oya. Nani uri munyinira comedy we? Nese ubwo uri kumwe n'iryamye uranze gahunda yo kuryama. Ngo nyina comment. Comment se. Umva nyine umva nyine nkubwire wabaye nk'uryamye gutya nkakubwira uri gushaka kungira nka kare umuntu akaba cyagashikira kumura ibyo nyine umva nabo kuri biba bintu byo kwigira imbebe imigambi nabikubwira ntuza yumva umva ngiye rwose reka nkubwire umbwire afite ndakwiye umva nyine nkubwire oriya zirambe ba oriya zirambe ngambwi imbebe ngo ikiniye Mwisana ndi mujya mu diamond ubu ngubu. Ko mbara nta buzima ufite. Amadiamond izana ho mukecu. Ntabwo wagira amadiamond ahantu hatari akecu. Akecu niyo baroga. Undi uvuga ngo nta mukecu ubunyoko ntago ajya aza kugusura. Mama ntabwo ari umukecu. Imbeba imbeba zifata zigatwara mu bazi zikayibangatana kuko kuzi kayizamukana mu bisenge. Izo mbeba urambwira ko ari ibasanzwe. Ahubwo se kumuzingana. Reka mubwire rero ikintu nshaka kukubwira sibyo. Reka. Dushaka kuro duhiga imbeba imwe hano. Tuyibambe. Rwo gukina n'imbeba koko. Oya mota mbabari. Tuyibambe nitumara kuyibamba. Nuko urubizi nk'ukuntu babamba igisambo. Tuyibambe mayo. Kandi turangiza kuyibamba. Sibyo. Ibyo ntibirandambiye. Reka dufate imbeba. Reka dufate imbeba tuyibambe. Sibyo. Reka dufate imbeba tuyibambe. Ntabwo ndi kubyumva neza. Ahubwo reka. Reka kugira ngo zitatumana. Niza telefone yanjye. Nese kufunze. Oya reka tubishe. Tubishe. Reka tubambe. Sha. Oya reka tubambe. Ariko. Umva nyine. Sibyo. Sibyo. Reka tuzi. Reka tuzi. Watanda nse. Ese nguri kumwa mimi yanda. Imbeba. Imbeba. Reka tuzishakire mama. Mata. Reka dushakire imbeba mu aho ngaho. Nta muntu ni hano hafi ra. Oya hari iyo imbeba yakugiye mu maguru. Yuhu! Ni muta yanditse! Muta! Aha! Ni izina rya... Yuhu! Ayo fashaye! Ayo! Yo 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 Go to James.
ariko se wowe uri kugenda nuka uri kuntukira icyo bundi bwo umva wauza pa mucyo urumva wapfa gutya se Rekanze mbanze nje ku muntu wanje izina ry'Imana do uzakomeza uko ngo umuntu wawe si cyumva uzanduka nta kintu bimaye nta muryango ugize gukomokaho umva reka nkubwire ibintu nkoreye uzabye ariko se waje nkagutwara ukantwara genda wongere ujye gushaka abandi ukora n'uzi nkoreye umva ngira nkubwire umva nkubwire nyine umbwire iki none se njewe sibyo nyine nkubwire mbanze nkubwire ni izina ry'Imana ibyambiye byose waneretse ase bigeze hehe ayisado ndahiriye hehe kuri ubu butaka ndiho magazeho umva uzandupfumeze ko nguko none se ndareka kumbwiza uko uzasigarurimbwa none se ubwo waje none uwo mufumo ntabwo ari mwiza wowe ngwino ngo umva nyine nkubwira ariko se ubwo umva basi waje nkagutwara ko ntago nayo mubaza isinyikoresha nibashaka bamfata ukinishije umwana wa hehe Kwiki? Umunduga. Kwiki? Hagi watu hazi. Uri kumva? Ushobora kuba ari twahurije ntabwo Kigali kwahuriye. Ubu narinze kuri bunshimire none ugiye no kunkurikiza umuvumo. Umva nkubwire. Imana ntabwo itanga umugisha ngo ugerekeho n'umuvumo. Ntese ubwo uramvuma kandi wakanshimiye. Imana ikora ibyayo. Nabaye nigaga kuri ibyayo. Uraje ubone neza. Wa kandi ndakwinginze wakire neza wacyane yombi ingaruka zitumaze gukora kuko ni izina ry'Imana cyakoze mbabajwe disi n'umubyeyi wakubyara nisubwo wowe umva nyine mubwire none se ko nagukinteze uja kugenda n'ubundi apfaga gukora ibyo nakoraga ibyo zibundi bumbwira kuri wane ala ngoma amakaroni patina ko ikartuni cyane se anjero mucire Umunani magana atanu. Moto yanjye ko ari ya rumugero umwe bigenze bite? Ye? Ibaho? Bamuvuna muhito se koko yaba arogase? Ni ukurogana, gutera umwaku ni iki? Ntabwo bibaho. Oya we, ntibibaho rwose. Ntabwo bibaho. Ibaho se? Yego koko. Kiri kureba iriya hirya se niba ari uko hazamuka se bibaho se ndakumva mubyeyi ubu tuvugana ka gatambaro gashaje ukuntu ariko nagasume hari ikibazo karasa nk'agashaje nagasume rero nyine gashaje ndagafite ndetse n'akagati k'umwase gasa nk'agashaje mukuntu nako ndagafite naringeze hahandi wambwiye nkamanika ubu tuvugana amaze no kukamanika ahubwo ikintu ntegereje ni ukumbwira icyo gukora njye nkubita
None se namagambo nari kurenzaho se? Okay, na kibazo nubundi ngengira amagambo make ya hari nubwo nari no kubyibagirwa nkajya mvuga ibitari byo. Ibi ni ibiki biri kumbe? Nyuza makanya ndumva namwe na uzi ibintu yangore ariko mumba bari na we namwe tongera gusamba na we mama iwe mama iwe mama iwe